Bucura bwa Perezida Paul Kagame, akaba azanye umugore. Ubukwe bukaba bwarabereye muri Aziya mu kirwa cya Maldives. Ubukwe ntabwo bwabereye mu gihugu. Uyu muhungu bucura bwa Kagame bakaba bamwita nde? Bamwita nde? Brian Kagame. Izina ni ryo muntu. Brian Kagame. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru pero ngiye kubagezaho amakuru y'ukuntu ubu bukwe bwagenze. Bwari bumeze neza. Bari batumiye abahanzi batandukanye nk'Umwongereza bita Ed Sheeran. Uyu ni umuhanzi urenze cyane ufite miliyoni 55 zimukurikirana, akaba afite indirimbo zingana na 551. Uyu ni umuhanzi nawe waciye agahigo cyane mu Bwongereza, ni umuhanzi urenze cyane. Niyo mpamvu njya mbabwira ngo nta mbwa yiyuriza urugi, nta mbwa yiyuriza urugi. Uyu muhungu bita Brian Kagame, bucura bwa Kagame, akaba afite imyaka 24 gusa. Nyine ni uko akomoka mu bakire cyangwa se mu bayobozi. Itekereza abana b'iyo ngiyo za Nyakariro, agira imyaka 24 agisabiriza, bakimugurira isabune, atakwigurira n'iki n'amavuta yo kwisiga, agisabiriza, atari yatekereza kuzana umugore. Ibintu nk'ibi ngibi mubibona mute? Nta mbwa yiyuriza urugi, kandi abarenze bazahora barenze. Aya ni amakuru mbabwira cyangwa se ni ibintu bya nyabyo mbabwira. Ndagira ngo munyandikire muri comment mubwire niba uri umwana wo kwa nde, wo kwa generali, iteka n'iteka uzahora urenze, gutera imbere bizakorohera. Ndagira ngo mbagereranyirize impamvu abantu nyine bavutse kwa Ngofero ntabwo bazigera batera imbere, n'abatera imbere nabo baba banyuze mu bikomeye, icyo bita daunting, it seems like a difficult drill. Ni mu gihe nyine urokoka cyangwa se ukira wavuye wanyuze mu bintu bikomeye cyane byasiga n'ubuzima bwawe mu kaga. Uyu muhungu rero nawe akaba ari umusirikari, ariko akaba azanye umugore ku myaka 24, bikaba byatangaje abantu. Ese ni gute umwana w'umutegetsi azana umugore afite imyaka 24? Abandi ati yakagombye kuzazana umugore ari mu myaka 30. Ibyo ngibyo ni imyumvire y'abantu. Icyo nagiraga ngo mbabwire, niba uri uwo kwa Ngofero, iteka n'iteka uzahora uri uwo kwa Ngofero, ibitekerezo byawe bizahora biciriritse. Haranira gukora cyane kugira ngo abazagukomokaho byibuze batazagira ute, batazasabiriza, cyangwa se niba uri umwana wo mu bakire, birumvikana bagushoyemo menshi, ufite ibitekerezo birenze, ubumenyi n'ubuhangange, ufite uko uvugira, uhagarikiwe n'ingwaravoma, birakorohera cyane gukira byihuse cyane no kwihuta mu iterambere no gutera ikirenge mu cy'abagukuriye cyangwa se mu barenze cyangwa se mu bakire. Ariko biragora iyo wavukiye kwa Ngofero kugira ngo utere ikirenge mu cy'abagabo bakuru cyangwa se mu cy'abasheshe akanguhe bafite ijambo n'ubuvugiro. Niba ugeze hano, uramenye utagenda udakoze subscribe, cyangwa se uramenye utagenda umeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bitegeshwe. Oya, ntabwo uri igitambambuga. Wakora like cyangwa se ugatanga like n'ibindi bitandukanye kugira ngo uyu muryango YouTube izawamamaze ugeze ahandi no ku bandi bantu bakeneye ubufasha n'ubumenyi dutanga hano kuri uyu muyoboro wanyu, kugira ngo izawagure, wamamaze, ugeze no ku bandi bantu bakeneye ubufasha nk'ubu dutanga. Ndabakunda cyane, naho muri video y'ubutaha.